General uri kubona hangaha ni the Rio General ni the Rio Noriega ni General wanyawe ni Noriega wanyawe General Noriega wanyawe kuko before mbere yuko ngiwa wa ntago yari nje numuntu wakoraga ari kameze nk'umarionette urana ibintu bita marionette mu gifaransa urabona abantu bajya bajya ku ma stage ukabona umuntu afite utuntu tw'udupupa ari kugenda akurura gakurura kakagira geste gakora nari mfite ibintu biri kunkoresha ntago yari njyewe ntari rarenga natwe twayibayemo na 10 imyaka irenga 10 heroine namwe imuga imyaka 10 gwera 2009 you know I'm saying iwawa na ahantu ugenda ukigira ikinyabupfura iwabona ahantu ugenda yese ari gahunda zituma ubasha kuva mu bintu by'akavuye warurimo kugendera ku murongo kubyuka amasaha kirikare kugira gahunda ujyamo kasport niki ariko iwawa nta kintu gihambaye navuga ngo kihaba birabyo twumva hanzanga navuga ngo iki kubya fireman wenduretse ko ari umuhanzi mugenzi wanjye ariko fireman imana oya fireman katumwiyore general kubera iki ni umudaheranwa mana niyorera ni umudaheranwa reka tumwiyorere narakijijwe hari ibintu byinshi nagomba kuvugira hanga hari byinshi nagomba kuvuga reka mbi keeping ku mutima wanjye ariko manega Francis kabisa uraraburiza byatanje Amaboko amaboko bamwita Diamond ari kumwe na Rayvan bakavuga ati amaboko niyo ndirimbo rero niyo itwinjije mu kiganiro cyacu amamara show time y'uyu munsi kuri uyu wa gatandatu tariki ya 11 kwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi 2022 ndizera ko mumeze fresh aho muherereye hose hirya no hino abari mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba n'iburengera bwaryo ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali mwe turahorana mweni ni gutyi ko mwe turahorana ni yambi nyinshi cyane hanyuma n'abari kudukurikira mwese muri hanze y'igihugu namwe reka mwengire gutya intoki ebyiri mu kirere mbabwira nti peace kandi ntimukureho nimukureho abo dukurikiye kuri kanari mwese aho ngaho nukugumishaho ubundi tukibanira muri amamara show time jewe nitwa Iva Eritier ninjye tubana muri kiganiro nkuko bisanzwe musanzwe mubimenyereye kuri wa gatandatu rero uyu munsi bafitiye udushya twinshi bafitiye amakuru agiye atandukanye y'ibyamamare ariko ntabwo ari bose utumva mvuze ibyamamare kugira ngo dupfa kuvuga ya yandi aba yara trendinze cyangwa yaragarutsweho cyane kurusha ayandi mu cyumweru tuba turi gusoza niyo tugarukaho muri ikiganiro cyacu nyuma yaho ndaza kukwakirira umutumirwa my friend umutumirwa mfite uyu munsi umutumirwa w'uyu munsi nakubwira ngo ntugiye kure wowe ntugiye kure utaza gucikwa numwe mu bantu bakoze ibintu bikomeye cyane muri uyu muziki numwe mu baraperi bakoze amateka amahit agiye atandukanye wowe guma kuri televiziyo yawe gusa ntugiye kure ubundi uraza kwiyumvira ushobora kandi kutwohereza ikibazo cyangwa igitekerezo kuri WhatsApp cyangwa kuri Instagram ugiye kuri BTN TV 250 ukandikaho igitekerezo cyawe cyangwa comment ubundi tukibandira muri amamara show time tudatinze rero reka duhere ku makuru amakuru aba yara trendinze cyane kurusha ayandi muri cyumweru mu myidagaduro birumvikana turahera hano iwacu mu Rwanda n'ubundi kuko baravuga ngo ujye gutera uburezi arabwibanza kandi na show murabizi yitwa amamara show time nago tutajya kwamamaza babandi bo hakurya tutarabanza kwamamaza aba hano iwacu mu Rwanda ya natinze rero reka mpere ku nkuru ni inkuru my friend ni umuhanzi Medi Ngabo Jobert uyu muhanzi yakoze ni amateka reka mbyitse amateka abenshi muri mwe mushobora kuba mutarabimenye ariko ni amateka yakoze adasanzwe bitewe n'indirimbo ye yitwa Slowly indirimbo Slowly
ya Medi yagejeje views miliyoni 31 n'ibihumbi 900 birenga. Urumva ko ifikuzuza miliyoni 32 ku rubuga rwa YouTube mu myaka ibiri gusa imaze kuri urubuga rwa YouTube. Urumva ko abari ibintu bidasanzwe. Uyu niwe muhanzi wa mbere w'umunyarwanda ufite indirimbo imaze kurebwa n'abantu bagera kuri izi miliyoni zose, nkuko muri kubibona kuri screen zanyu, miliyoni 31 n'ibihumbi 928 n'abantu 873 viewers bose nibo bamaze kureba indirimbo mu myaka ibiri gusa imaze ishyizwe kuri urubuga. Ibaze ko urwanda rwose rutuwe n'abantu miliyoni hafi 12 zirengaho gatoya. Noneho iyi ndirimbo yo imaze kurebwa na miliyoni 31. Urumva ni urwanda ukubye inshuro zingahe? Ni ukuvuga abaturage bose batuye mu Rwanda ubakubye inshuro 3 nibo bamaze kureba iyi ndirimbo. Urumva ko ni ibintu biba bidasanzwe, bivuze ko atari abanyarwanda bonyine bayirebye, ahubwo hiyongeraho n'abandi bo hanze. Ndetse nitwanatinya kuvuga ko umubare munini muri izi miliyoni 30 zimaze kureba iyi ndirimbo ari abantu baba hanze y'u Rwanda cyangwa abatuye mu bindi bihugu byo hanze bitari u Rwanda. Urumva rero ni amateka aba akomeye, ni ibintu biba bidasanzwe. Iyi niyo ndirimbo ya mbere y'umuhanzi nyarwanda ibashe kugera kuri uru rwego. Ibi ni ibigaragaza ko umuhanzi wo mu Rwanda cyangwa muzika nyarwanda ifite ubushobozi bwo kuba yatera imbere cyangwa ikamamara ikanakundwa no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye, yaba muri Afrika ndetse no ku yindi migabane. Ahubwo ikiba kibura ni ugushyigikirana cyangwa se tukarushaho gufata umuhanzi wacu tukamutera ingabo mu bitugu tukamushyigikira, ubundi nabo bakarushaho gukora ibintu byiza. Of course birumvikana kuko ntabwo kugushyigikira gusa, ntabwo wagushyigikira udafite ibintu, utakoze ibintu byiza ngo bizagire icyo bimara. Bisaba ko rero n'abahanzi nabo bikubita agashyi bagakora indirimbo nziza, bagakora ibihangano bifite kalite ishobora kuba yahangana ku rwego ruri international. Rero Medi reka tukubwire ngo congratulations aho herereye hose, ndetse n'abakunzi ba Medi mwese mushatse mwakwiha amashyi kuko aba ari ikintu kidasanzwe. Niyo ndirimbo ya mbere y'umuhanzi nyarwanda imaze kugira views nyinshi ku rubuga rwa YouTube. Ngayo nguko, reka dukomereze ku nkuru y'undi mustari witwa Bruce Melody. Bruce Melody ni umwe mu bahanzi bahagaze neza cyane hano mu gihugu cyacu, mvuze ko rwose ari mu ba mbere. Ntabwo naba ntibuye ku karere cyangwa ntabwo naba mbeshya, ariko uyu musore kuva mu mwaka w'ibihumbi 2015 hari umukobwa witwa Diane wagiye avuga ko babyaranye. Uyu mukobwa mu mwaka w'ibihumbi 2015 ngira ngo murabona kuri screen zanyu, nibwo uyu mukobwa yavuze ko Bruce Melody yamuteye inda ndetse aza no kubyara umwana, ariko akaba ashinja Bruce Melody ko nta kintu yamufasha cyangwa yamutereranye. Ibyo nibyarangiriye aho muri iki cyumweru turi gusoza, nibwo inkuru y'uyu mukobwa yongeye kugarukwaho cyane mu bitangazamakuru, dore ko yongeye kugaragara cyangwa yongeye kumvikana ari kuvuga ati umwana nabyaranye na Bruce Melody ubu ngubu arimo arakura, ariko ikibabaje nuko nagiye kumureresha ku bandi bantu, kandi mu byukuri afite se w'umustari unafite no kugafaranga, of course wakabaye amwitaho amurera. Ibi rero byatumye Melody nawe ibitangazamakuru bitandukanye bimushaka kugira ngo agire icyo yongera gusubiza uyu mukobwa. Melody yaravuze ati uriya mukobwa naramuhamagaye musaba ko twajya gupimisha ADN no gupimisha amaraso kugira ngo barebe ko koko uwo mwana ari uwa Bruce Melody, amaraso ye ahuye n'aya Bruce Melody kugira ngo byemezwe ko koko ari we se. Melody avuga ko uwo mukobwa yanze ko bajya gupimisha ibizami bya ADN, ariyo mpamvu nta kintu na kimwe yifuza cyangwa yumva yamufasha mu gihe we yanze ko bajya gupimisha ibyo bizami kugira ngo bakonfirme neza ko koko uyu mwana yaba ari uwa Melody. Melody rero aravuga ati ntabwo ari uko naniwe kurera uwo mwana, nta nubwo ari uko ntari umubyeyi kuko nanjye mfite umwana, ntabwo nakwanga kurera undi, tariko ikibazo uba ugomba kumurera ubizi neza ko ari umwana wawe uri kurera.
cyangwa se yaba atari uwawe ukamenya ngo ni umwana nyine ndi gufasha bigakuraho urujijo mu bantu ukamenya ukuri kw'ibintu ariko ngo uyu mukobwa ngo yanze ko Bruce Melody ajya gupimisha ADN uyu mukobwa akimara kumva Melody atangaje ibingibi nawe yarongeye aragaruka aravuga ati uyu muhanzi rwose arabeshya nta na rimwe yigeze ampamagara nta na rimwe twigeze twicarana ngo tugire icyo tuganira kuri uyu mwana ubu ikibazo kikaba kivuga kiti ubu turamenya ninde uri mukuri ni Bruce Melody uri mukuri cyangwa n'uyu mukobwa Diane uri mukuri ibintu bihagaze aho ngaho ubwo ntago turamenya uko bizarangira reka dukomeze tuzakomeza gukurikirana iyi nkuru ndetse tugerageze no gushaka uyu mukobwa kugira ngo twumve ko koko nimba yaranze kujya gupimisha ADN cyangwa se na Melody nawe tuzamushaka atubwire ko koko nimba uyu mukobwa we atari we wanze kugira wanze kumuvugisha kugira ngo bicare hasi ikibazo bafitanye bagicoce na cyane ko ngiye ntekereza ko Bruce Melody ntabwo yananirwa kurera umwana kandi nk'umuntu w'umubyeyi ntabwo ntekereza ko yakwishimira ko umwana we ajya kurerwa cyangwa asa nk'ujya kujya kwadoptwa mu yandi mafamiye kandi mu by'ukuri atabuze ubwo bushobozi bwo kuba yamurera ndetse no kumwitaho ngayo nguko rero inkuru ya Melody nayo yagarutsweho cyane mu bitangazamakuru muri cyumweru dusoza nayo nimwe mu nkuru twari twabateguriye uyu munsi reka tumanuke ku nkuru inkuru ituganisha ku musoro wizi nkuru zavuzwe cyane ni inkuru y'umukobwa witwa Aline Sano numwe mu bahanzikazi nabo bari kubikora neza cyane bari kugenda bazamuka uko bwije nuko bukeye bagenda bazamura urwego rwabo mu muziki uretse kuba aririmba neza aririmba neza kandi n'umuhanga pe ariko hari urwego runaka twifuza kumubonaho nk'abanyarwanda cyangwa nk'abantu bakunda music nyarwanda uyu mukobwa rero Aline Sano mu minsi ishize yasohoye indirimbo yitwa Controller ayikora ari wenyine iyi ndirimbo ndumva benshi muyizi mwagiye muyibona cyane hano kuri BTN TV amaze gusohora iyi ndirimbo umwe mu bakobwa nabo bari guhitinga cyane bagezweho cyane muri iyi minsi muri Kenya ari witwa Femi One yaraje aramubwira ati wa mukobwa we iyi ndirimbo yawe ko nayikunze waretse tukayikorana ariko mbere yaho Aline Sano yarabanje gusaba uyu Femi One ko bakorana indirimbo uyu Femi One wo muri Kenya aramubwira ati ntabwo ndi tayari ubu ngubu ko twakorana indirimbo ariko katubanze mbipange neza nibi bihe by'icyorezo cya corona bivemo hanyuma tuzaganira turebe ko twakorana indirimbo Aline Sano arituriza aragenda controller aba arayisohoye ikimara gusohoka imaze iminsi mike ya hanze uyu Femi One yarayibonye kuko urumva nk'umuntu yagombaga kubanza gukurikirana Aline Sano kugira ngo arebe imikorere ye indirimbo nshyashya n'iki kugira ngo amenye ati nimba tugiye no gukorana tuzakorana n'umuntu uhagaze ute umeze gute rero yaje kubona indirimbo controller ya Aline Sano arayikunda cyane agaruka ari bumusaba noneho we yahise asaba Aline Sano ko basubiranamo iyi ndirimbo controller kuri ubu ngubu indirimbo bakaba bamaze kwisubiramo amashusho yayo akaba yanagiye hanze nta minsi myinshi nta masaha menshi arashira indirimbo igiye hanze iracyari nshya rwose mu mashusho ni indirimbo nayo ubona imeze neza gusa bitewe nuko murabizi ko muri ibi bihe ingendo z'indege zahagaze kubera icyorezo cya coronavirus ntago byashobokeye aba bahanzikazi babiri ko babonana kugira ngo amashusho bayafatire hamwe ibi byatumye Aline Sano afata amashusho ye na Femi One afata amashusho ye nyuma baza kubihuriza hamwe indirimbo irasohoka ko nk'uko muri buze kubibona mu mashusho nta na hamwe uri buze kubona amashusho bari kumwe ariko ntabwo bavuze ko indirimbo batayikoranye by the way indirimbo baba bayikoranye kuko ni uburyo bw'ikoranabuhanga bugezweho ubushobora no gukorana n'indirimbo n'umuhanzi wo muri Amerika rega butigeze mubonana tuba muri ubwo buryo rero nibwo nabo aba bakobwa bakoze iyi ndirimbo Femi One
akaba amazi iminsi akunzwe cyane cyane muri Kenya afite indirimbo yitwa Tawezana. Indirimbo nayo iri guca ibintu moshere imeze nabi. Uyu niwe Femi Wari rero wakoranye na Aline Sano. Kuri inkuru rero akaba ariyo dusoreje amakuru yagiye agarukwaho cyane muri iki cyumweru. Abari menshi ariko byibuze tubatoranyirizamo amwe y'ingenzi bitewe n'umwanya tuba dufite, tukavuga sitire ka tubageze haya ngaya ayandi mwaje mukomeza mugakurikira BTN TV ibiganiro bigiye bitandukanye by'imyidagaduro, ndetse mukaba mwajya no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye za BTN mutibagiwe no kuri YouTube. Jye kuri YouTube channel wandikemo BTN TV Rwanda ubundi inkuru zose niyagucitse. Niki kiganiro nawe nimbuje twatangiye cyangwa hari icyagucitse wumva ushaka washakaga kumva, uzajye kuri YouTube ejo uzasanga ikiganiro cyose twamaze kugishyiraho ubundi ukande wiyumvire byose ikiganiro cyose uko cyagenze. Reka tube tureba iyi ndirimbo Controller Remix ya Aline Sano na Femi One ubundi ndagaruka nkuzaniye umutumirwa. Nuje kure nakubwiye umutumirwa w'uyu munsi nagasanzwe nagasanzwe araje mu kanya gatoya nyuma y'indirimbo ndagaruka ngarukanye n'umutumirwa. Nuje kure nitwa Iva Eritier ikiganiro cyo ni Amamara Show Time ngo controller nyuma ya controller umushyitsi namugarukanye subu nta n'umuntu wafora umushyitsi dufite uyu munsi ra umutumirwa w'uyu munsi nta muntu wamufora ya umutumirwa w'uyu munsi rero nta wundi akaba ari Neji de Genero aka Noriega ha kana kazina uracyakwitwa mana ni ryanje Noriega ha byitwa anytime you know mese gute se general ya namoro musaza iminyaka myinshi ba yeah been a long time man it's long been a time. While you know but I'm fucking back you know what I'm saying nagarutse umeze neza uwagarutse no kuko turi muri Amamara Show Time twinjize noneho muri show nk'umusani nk'umuntu w'umuraperi wakoze bya bintu byose ubwo kubita flow ubumvishe nyine kukiri general okay ita general sinitwa Marshal erega ntimuka mpore ko ntiruka kubari uzabaza ikigari ho baranze ndi mukari bamakari bo muri pari boshye ndi umunyagikari manuka njango pari ndimo nkwa kuma reka tugarukire bamwita General Neji de Genero ne racha bakimisagara yes kimisagara niyo hudu kame jeru bano wa promote inzira ya hudu Eri ahudu tugomba kuyamamaza gomba kuza tukayishyira kuri hiti tukayihitingisha kandi rega nazamutsema abahanzi benshi yeritse Ivan urabizi ari hafu y'abahanzi benshi singomba tubavuga ariko you know we made history you know what I'm saying mukamenyera muntu utazi umukire tutarakurikiranye showbiz ariko warakurikiranye showbiz mukamenge wabahanzi yes general reka twongere tuguhe ikaze mu isi imyidagaduro muri rusange wari umaze igihe udahari usanga ubundi wavuye iwa waryari navuye iwawe ejo bundi nta cyumweru kirenze iminsi mike yatwaje ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo ngeze mu buzima busanzwe nibwo nongeye kuba retired niko nuvuga ngo nongeye kugaruka nyine mbasha gukora ibyo ngomba gukora ku itariki 30 z'ukwa gatandatu rero nibwo twaje ukicara mu modoka bakubwira ati uratashye ugeze Nyabugogo wimvise umeze ute numvise ari nko guhumeka umwuka mushyashya hari ukuntu hari ikintu cyo bita ngo kuba muri hibernation cyangwa se muri hibernation ni kwa kundi ubyo ureba amafilime y'ama superheroes ubyo ureba za Captain America kamuna Captain America amaze umwaka wenda cyangwa se imyaka ingahe ari ahantu ari aho ngaho kwamye nta kintu ari gukora mbese ari kuruhuka you know nange numvise mvuye muri hibernation cyangwa se muri hibernation mu rurimi rw'igifaransa ndavuga ni okay nange ngiye kumeka umwuka mushyashya yego naho narindi ntago nari mabaye mu buryo wenda mpangayitse cyane cyangwa iki ariko ntago nari hafi y'umuryango wanjye ntago navuganaga n'abafana banjye
mpumetse umwuka mushyashya rero numvise ari ibintu bidasanzwe ntago biba byoroshye ya wari ukomoje kuvuga ngo ahantu wari uri hawe wari umeze neza ntago waruhangayitse ubundi ndagira ngo utubwire mu ncamake ubundi ubuzima bw'iwawa turahumva tubona bagiyeyo ariko dukorere samari y'ubuzima bwaho iwawa hameze gute ubuzima bwawe bumera gute Okay, haraba bivuga mu buryo butandukanye, arano bivuga mu buryo bwinshi. Ariko buryo ugomba kuvuga ibyo wabonye cyangwa ukavuga ibyo wemera no kuvuga ibyo wabonye. Ntabwo ugomba kuvuga ngo bigeze kumbwira gutya. No, vuga ibyo wabonye. Sibyo? Iwawa na hantu ugenda ukigira ikinyabupfura, iwawa na hantu ugenda Yes, ari gahunda zituma ubasha kuva mu bintu by'akavuyo wari urimo kugendera ku murongo kubyuka amasaha akiri kare kugira gahunda ujyamo ka sport n'iki ariko iwawa nta kintu gihambaye navuga ngo kihaba birabyo twumva hanzanga navuga ngo iki so ari umupapa bita niyo mugabo Nikora wajyaga tuyobora ariya iwawa yari coordinator wacu ariko ntago gihari njyaga tubwira ngo ujya kugutuka ntaga inama y'icya gutuka urumva ukuvuga ngo nimba ugiye kumvuga nabi nka Negride General ntago uza kumbwira ngo Negride General urajya kumvuga n'umbwiye ngo Negride uri gikara uri black ufite wambara nabi Negride ufite umutwe munini no ntago mujya inama ahita we ashaka ibye nibyo ntago ugomba kwita kuri ibyo byo washaka wireba ibyo urimo reba gahunda urimo so navuga iwawa hagize akamaro rero nta kintu kidahambaye twaboneye gusa twahakuye uburere twakura discipline twakura indangagaciro zikwiriye umunyarwanda General ubu turi kuri televiziyo yitwa BTN TV dukurikiwe n'abantu benshi tutazi umubare wabo abari mu Rwanda n'abari hanze n'abandi bagiye batandukanye even ushobora no gusanga n'umuryango wawe ukurikiye TV General ibyo ibyatumye ugiwawa ubu akakanya waduhamiriza duha ubuhamya ubundi kwanza gatoya mbere yuko wari umeze cyangwa uko wiyumvaga utaragiwawa nuko ubu ngubu wiyumva nurangiye tubwira uti uduhamirize koko nimba warahindutse utugiye kubona General mushyashya Mr. Ivan nakubwira ngo General uri kubona hangaha ni the real general ni the real Noriega ni general wanyawe ni Noriega wanyawe general Noriega wanyawe before mbere yuko ngiwawa ntago yari nje ni umuntu wakoraga ari kameze nk'u marionette urabona ibintu bita marionette mu gifaransa urabona abantu bajya ku ma stage ukabona umuntu afite utuntu tw'udupupa ari kugenda kururaga akagira geste gakora nari mfite ibintu biri kunkoresha ntago yari njyewe you know ntago yari njyewe ariko kubumvira iwawa narahindutse ndi umuntu mushyashya mfite imigambi mishyashya ndi gufiringa mfite sentiment ndi kuvuga ngo mfite project mfite vision mfite ambition mfite ibyo intumbero y'ibyo nshaka kugeraho ntago ari nka kwa kunira bagamvuga no okay man nabonye uko nshomoye munsi se ejo nzaba nacumye se mfite event y'akagarama kejo ejo nzundi nzacuma se niyo vision nari ndimo ati nta ntago ariko bimeze ubu ngubu ndi umuntu utandukanye gutekereza ibintu biri kure ndi gutekereza nkavuga nese niki nakura kineza imbere niki nakura kigira icyo cyubaka muri sosiyete nyarwanda nabo bantu rero batandukanye nka Negije wavuye wabona Negije warutaragi wawe kuko iwawa suba ngo nibitangaza wenda birenze bakoze cyangwa iki ariko hari igihe umara igihe ahantu ukabona igihe cyo kwitekerezaho ukavuga uti nange reka mfate uyu mwanzuro ngira ikintu ngera nk'umuntu w'umugabo ntabwo tukira abana bato ayo no uruhara ruri kuza ari namusenye so ni ukuvuga ngo rero ntago ari igihe cyo gukina umwuga tugezemo imana ariko nayishimira ko yakoze kuba yarabashije kungobotora kuri iriya ngo y'ibiyobyabwenge mu gihe gikwiriye kuko iyo bitaba ku bwayo aka kanya mba ndi hafi iyo bitaba ku bw'imana aka kanya Generali ntabwo twari kuba twicaye muri studio ya BTN yeah exactly twari kuba turi kubara izindi nkuru nabyumvise ni iyihe nama ni ubuhe butumwa wagira urubyiruko rukikurura cyane mu biyobyabwenge urubyiruko narubwira nti ibiyobyabwenge nta mumaro wabyo yes uragacumye si byo you know I'm saying uragacumye urabizi intoki zirahiye wabagutse ariko icyo kizi kibazo gikomeye si byo kuvuga nagiye hayi mani nacumye ndumva ndi ubuswingi ntayo yumye ewe uri gusinzira uri kumanuka kubitwa umutwe hasi nk'umuntu uri gusari kandi utari gusari nta nubwo uri kureba kibla no aba junk cyane sibyo yego n'abandi bamwe ibindi byo bya bwenge na hari ubutumwa naba nkabwira mu bireke nta kumuntu umu junk kunywa mugo
kunywa heroin. Umujanki ni umuki ko arabadukurikira. Umujanki ni umuntu uri addicted kuri heroin cyangwa se kuri coke. Bira byo byobwenge biri synthesize cyangwa se biciye muri laboratory. Byaciye mu ruganda. Byongewe mandi ma product atuma ubimbata. Kuko buri abantu babikora n'abahanga. Nabahanga aragenda akabikora akavuga atari ko ngomba gushyiramo akantu kakabanga gatumuriya mu neja garuka natambona rumva atariho ha you know abafite ibazo bihambaye cyane uko nabwira nti ntari rarenga natwe twabayemo na 10 imyaka irenga 10 yero yine namwe mu imyaka 10 gwera 2009 you know I'm saying ariko ndiho ntayo mbona ntayo nwa ntayo nkeneye sibyo ama nika menchara nguringa general man bino tukwakire msaza waje kabisa magara mama jitura manuri mirongo fayiro man sha umva manigaza mumbabarire kabisa no kuvuga ngo imbutekereza ko yongera life kuvuga wavuga nguri muri heroine sha kabisa bireke singombwa kubona ugeragwaho ibibazo bikomeye nk'ibyangezeho ukeneye kureka ibiyobyabwenge kuri ku bushake bwawe bwonyine ako mutanabireka ku bushake bwawe hari imbaraga leta ntabwo yicaye tu hari imbaraga zindi zatuma ubivaho ya mwabyumvise rero ubutumwa bwa general mbere yuko tuva ku rugendo rwawe rw'iwa wa general watubwira nuhe mwuga wigiye hariye hariya nahize ubuhinzi n'ubworozi bwa kijyambere urateganya kuzabikomeza cyangwa ufite indi mishinga muri aka kanya ntago ndabijyamo ntago ndabijyamo ariko hanyuma y'igihe runaka nta wamenya burya baravuga ngo nta umenya aho bucyageze gusa sinwa ko bigera ahantu numva ko nsumbirijwe kugira mbijyemo kuko nta gisebo biteye kuba na umuhinzi mworozi tuza abantu b'abahinzi biteje imbere cyane ubona bari abanyirangarama nubwo wenda atahinga direct buryo ariko afite imirima afite abantu bamukorera yiteje imbere nanjye nabikora nubwo ntabwo nari nabyinjira muri aka kanya ariko nshobora kuzabikenera nshobora kuzabikora nta gitangaza cyaba kirimo mbise ngo neki de genero afite igishanga runaka ari guhinga umuceri ari gukora ari guhinga imbuto za kijyambere nta gitangaza kirimo kubumenya ndabufite ndabwize ya Fireman bati ba Fireman bavuyeyo bo baje mbere yawe Fireman ukibanza umbwire Fireman ukibona we aragiye wowe urasigaye wumvise ubaye ute nago nifuje kugihoha nago nigeze mbyifuza numvaga kugiha hari ikibazo gikomeye ariko mbaye unaje kujya yonza gusanga yuko byari bimfitiye akamaro kuko naragerageje ubundi buryo bwose bwo guhinduka biranga ariko ku bya Fireman wenduretse ko ari umuhanzi mugenzi wanjye ariko Fireman man oya Fireman katumwihorere general kubera iki ni umudaheranwa man reka tumwihorere narakijijwe hari ibintu byinshi nagomba kuvugira anga hari byinshi nagomba kuvuga reka mbi keeping ku mutima wanjye ariko manega Francis kabisa uraraburiza byatanje okay let's keep moving jeri bya baraperi nyine tuturu two kuzimiza n'uturu twanyu ya reka twigarukire mu rugendo mu buzima busanzwe bwa industry nubundi wamenyekanye nk'umuraperi ukomeye general wamenyekanye uturimbera za interina ibiceri n'izindi nyinshi zagiye zikundwa nyuma yuko uvuye wowa uburateganya iki mu muziki ha ni ibikorwa byinshi Ivan ni ibikorwa byinshi sinzi kubivuga aka kanya mbijye muri details si ngombwa ariko ndagira ngomba kugira ibyo mbabwira ko njye urabizi nago nyankunda kuri pfana ndi gukora kuri album eshatu icyarimwe album eshatu ndi gukora album yitwa Way to Damascus na album ya gospel indirimbo zishima uwiteka nagari kariya gospel traditionnel ngo munyumve nguvuge ngo giye kuba Israel mbonye nje guhatana na Israel mbonye ni gospel ya kiraperi ni gospel itanga ubutumwa si ngombwa ngo wumve ngo ndi kuvuga ngo mwami Yesu ndagusanze yesi nabyo birimo but ni za ndirimbo zifite ubutumwa buri positive very positive n'umukecuru w'imyaka 80 yumva akavuga ati aka kantu niko kandi biri inspired n'umwuka wera sibyo siyo gusa yongiyo ndi gukora na EP ebyiri EP ni extended play na album ngufi album ebyiri ndimo ndakora ndi kuzikora n'aba producer batandukanye ariko ndumva zizasohokera ku ba producer babiri nshobora kuba mfite project nakoreye hanze ariko nka including kuri iyo album
hariyo ndi gukora iri muri trap music ndi kwikorana na producer Nganji Ngabo kicukira muramuzi ni producer ukora bari abahanzi ba Betray ba Bushari tukora na album ya trap ndumva ari nayo ishobora gusohoka mbere bitewe na timing uko imeze ya label yabo but nubwo nkubwira ngo ni trap nkuzanyumva ndi kurimba ya trap y'abantu b'iki gihe sibyo ni trap yanjye nyine ni trap ujya wumva Slim Shady Eminem yari gusohora album afite indirimbo ari gukora ku ma beat ya trap ariko afite ukuntu abirapamo kwa kundi nyine original tuzi kwa hip hop so nti ntabwo uzanyumva ndi kurimba nka Young Thug you know ntabwo uzanyumva kuko trap ni nziza yego ariko buriya Ivan trap ikibazo abantu barimba trap kuri iki gihe ikibazo bafite ni kimwe nta originality bafite nta muntu ufite originality ngo ubashe kuvuga ngo ah rero yajwe ni ryanuna kuskuri yari runaka ushaka kumva ukavuga oh yes bari gusoundinga neza sibyo basoundinga neza ariko barasoundinga kimwe barambara kimwe bararirimba kimwe bararya kimwe baranywa kimwe ni bamwe bose ni bamwe ni ikibazo umuhanzi muraperi ugomba kugira originality yawe ukagira akantu ukora kumwihariko but ntiyaburamo bake bidistinga sinywa ngo tuba pointing ariko mu betray arabikora neza bura ndamukunda nubwo wenda atari guhitinga cyane muri trap ariko betray arabishoboye ntekereza ko nkunda umuziki we okay ariko siyo gusa ndi gukora n'indi album iyo bita nkuryamye ku gacu urabona umuntu uryamye ku gacu ni umuntu mbese ni nk'aho undi uryamye wicaye ku ishami ryo barimo baratema nkuryamye ku gacu nakantu uryamye ku kantu k'agacu gahita kakumanuruka kagwa hasi nkuryamye ku gacu rero ni ukuvuga ngo ni nko kubwira abantu mwishyira hejuru mucishe bugufi kuko mumeze nk'abaryamye ku gacu ushobora gushita ukuguye mu cyobo so pay attention abaraperi abandi bantu bose mwishyira hejuru si ngombwa sibyo natwe twize kugira igihe tubicamo ibyo ariko ntago ari byiza cyane tu kwishyira egera abagenzi bawe fatanya n'abagenzi bawe gira collaboration gira gufatanya n'abandi nkuryamye ku gacuwe narwo mundi gukora kwa Traxlayer iri ndirimbo nyinshi hari singo ndumva ari muri masingo yanjye ya mbere agiye gusohoka ndumva n'ubushobozi ndimo ndagushikusa hirya no hino tugomba kwikorera video n'indirimbo yitwa Magic ni indirimbo ikaze ku buryo Ivan okay uyangane kuba ndi kwiharira ijambo ariko umuraperi waba arimo arayumva avuga ati mana siko ndi umuraperi cyangwa se nari narabafashe mana yanjye ufite ibibazo ugomba gusubira mu ikaye ugiye kwandika the king's back ubwo abaraperi ubutumwa mu bagereho mwamwumvise king is back ya Degji yes Riderman mwari mwabonana Oye, turabonana. Ntago murabonana. Ntago turabonana. Ntago muravugana. Oh, naramusuhuje nyitaha, n'abantu bambere basuhuje ariko ntiturabonana. Ya kwakiriye gute yakwikiriye. Oh, ufite namuhamagaye ngira ngo yari kuri set ya cyangwa se yari nari kwiruka mu bya video yitwa Padre ndakeka iherutse gusohoka. Ntago twabonye umwanya wo cyo kuganira tujye gipfa mu kiganiro ariko naramusuhuje numva intumbero afite ntabwo ari mbi yansuranyikiriza neza naramusuhuje reka twe ya developer ni umwe mu bantu bari inkoramutima zawe cyangwa reka mvuge ngo mwatangiranye urugendo rutari rworoshye muri music ariko nyuma hazamo kutarebana neza n'ibindi bigiye bitandukanye kuri ubu ngubu wowe utekereza ute wiyumvamo ko mushobora kongera mugakorana umwiyumvamo gute muri make ntekereza ko yaba ku ruhande rwanjye cyangwa se no ku ruhande rwe hari mu kintu cyo bita ego kwiyumva sibyo kwiyumva cyane ariko kuba twarakorana gatwa tubifitemo inyungu twembi okay rwa tekereza kuba ngo okay yarahitinze ni Negji no wari ufite inyungu cyane ariko no n'umuntu twakoranye n'umuntu buriya ngo hari ikintu cyo bita gupushinga umuntu kuko Riderman ibyo bintu nkunda kubivuga iyo dukoranye indirimbo turi muri studio nkakora igitero araza akacyumva akavuga mana kuko tugenda muri stile imwe kadansimira pire niba mana amatipe afite akaraka gakorya yashyizemo k'insubirajwi ari kugenda kubita insubirajwi nye mu murongo umwe birakaze ngiye ngomba gushyiramo insubirajwi esheshatu urumva ndi kumupushinga
to push off the limit nuko ngo ndi gutuma hagira imipaka renga akagira cyakora nanjye cyangwa se nkamumva nkavuga ni okay kera kakuze kera kararyoshye man ngomba kugira kamamere yora mu gitero cyanjye nuko ngo turi kumwe bari na competition abari ikintu gituma buri wese yivayo nuko ngo cyakurimba ndirimba n'undi muhanzi gutyo umuraperi runaka atu nkavuga nti reka ndangize imirongo yange 16 bars you know ariko ndi kumwe na Riderman ndavuga ni oya man akora ikintu kirenze atansebye tugenda muri style imwe atansebye ariko abandi bo nagaciro mba nabihaye cyane so kuba twakorana ikintu rero ni mu nyungu zacu twembi okay cyane cyane nkanje kuri ubu ninge bifite inyungu cyane ariko kuba twagikorana ibintu nifuza cyane urabiteganya se buriya kuri izo albums zose uri gukora hari icyo uteganya ko mushobora kuba mwakorana yes ijana ku ijana ndabyifuza cyane abashije kuboneka byamfasha tugakorana indirimbo hari project mfite namutekerejeho nimaze igihe kinini nyitekereza kirenga amezi atandatu tubashije kuba twayikorana nkeka ko hari ikintu yahindura muri no game ni ukuvuga ngo rero ikibazo niwe niko tujya tuvuga ikibazo niwe naboneke dukore ariko ntekereza kagomba kuboneka kuko uko twakoranaga mbere byarahindutse biratandukanye nje mfite imigambi hamye so ntekereza ko project twakora ntago yagwa mu mazi cyangwa se ngo vuge ngo turayikoze ngo iribagiranye ni project yahindura ibintu byo gusa nk'abashyamiranye hagati yawe nawe byo byararangiye abira ni ibintu byarangiye man ibintu byarangiye turakuze ntago tugiye mu gihe cyo gushyamirana Mr. Ivan tugeze mu gihe cyo gukora amafaranga twubaka imiryango twiteze imbere byarangiye nibyo natwe nuvuga ngo simbizi we aramutse abikoze njye nta mwanya mfite wo kubikora ariko ntekereza ko n'uwatabikora nicyo natwe tuba twifuza kuko twifuza ko music yacu yazamuka uyu munsi twishimiye ko Medi indirimbo yageze views 30 million nifuza ko byakomeza bigakomeza bikarenga 30 bikaba ijana akareka kuba Medi akaba n'abandi so niyo mpamvu tuba tugira ngo muhuze nyine ibi bintu by'ama limits byo gushyamirana biveho mwamufishe rero Neji de General imigambi mishya azanye imigambi mishya gahunda nshyashya agarukanye General mbere yuko tujya ku kandi gace gasa nk'akanyuma reka nongere ngusabe byibuze udukubitira kandi ga flow kamasegonda makeya album eshatu turi gutegura ni nyinshi muri za album rero ntago urumva ufite package nyini y'imirongo mu mutwe dukubitiremo kandi ga flow gato ubundi tujye mu gice cyanyuma okay bahanze ariko bari hari hanze ntibangibira imirongo okay kuba ndi ku flowing nta beat ndi kumva ntabwo binyuze cyane ariko ndagerageza gukubita akantu gatoya zunguza izo buti zawe ezunguza ibyo ufite isonube nk'uwazitaye ezungazunga bebi ngaho cyo nyongera cyane nushaka ubyine kuko urabizi nanjye ndabishaka ndacapa sindi Yosefu kwa motika potifari ntabwo mpfumyamo ngo usigarane igishura cyanjye ecapacapacapa kandwa kanda kumisa crab ezunguza ibyo turakumenaho cash nyonga iyo mabu aba stripper hari amagambo akaze umuntu atavugira ahangaha you know what I'm saying bategereze album ubwo bakomeze bagere n'amatsiko nyine ayo magambo bazagende bayumva neza album zikurikira General tugira iyo mu gice cya nyuma tugira ububazo bukeya nka butatu tugenda tubaza umuntu kubera iki bavuga ko hip hop ari injyana y'ibirara cyangwa y'abantu badashobotse niko bavuga ariko siko bimeze sibyo gusa icyo bivugira wenda bumva amagambo turirimba ni amagambo akakaye bagashaka kubisanisha wenda n'imibanire yacu cyangwa se n'imigenzo yacu ariko ntabwo ariko bimeze hip hop ntabwo ari injyana y'abarara hip hop ni injyana nk'izindi nk'uko wakumva tekino nk'uko wakumva R&B yego bajya bavuga ngo abaraperi nibo benshi bajya mu bintu by'amakosa ariko ntabwo ariko nyimbibona ya umuhungu wawe bangana ate afite imyaka 11 ejo bundi kwa munani kurangiye ubu aramutse akubwiye ko nawe yifuza kuba umuraperi wamushyigikira nabirwanya cyane kubera iki wabirwanya General oya akeneye kubanza akiga ya akiga yes ariko intumbero ahubwo ati nanjye numva nazabona oya nabanza nangize sizi ya musogonderi tuzavuga n'ibindi
Mwabyumvise rero generali umutumirwa wacu uyu munsi reka mbashimire cyane turagana ku musozo turagira ngo ugire ubutumwa ugenera bari badukurikiye by'umwe hari ku rubyiruko n'abakunzi bawe muri rusange n'abakunzi ba muzika nyarwanda ubundi tugane ku musozo wa Amamara Show Time yacu uyu munsi ubutumwa nababwira nti mukore ibyiza biri imbere mukomeze mutere intambwe mwite kubya hashize ibizabasubiza inyuma uhireba ngo navutse mu muryango ukenyeye wacu ni mu cyaro ngo nakabaye nanjye unaza umuhinzi nka data ntagaruka gutuka abahinzi ariko ibyiza biri imbere wirebe byashize ushobora kuba umuntu urenze ushobora kuba umudokotere ushobora kuba umuntu ufite amafaranga umu businessman iki so mugerageze gutekereza ikintu kibateza imbere niyo nama ntabagira muri rusange abari mu byo byabwenge mu bireke nta nyungu irimo mutureberaho natwe ntacyo byatugishijeho turi kwibaka wundi gushya kandi akakanya twakabaye turimo turavugana very telepharitsa nanze So, nababwira nti ndo mukomeze ibyiza biri imbere mukomeze mutere intambwe ntimwite kubya hashize n'ibizabasubiza inyuma. Ya mwamwumvise rero akaba yari Neji de Genero aka Noriega ha. Ongera uti bariyo uno difino diragatono. Bariyo uno difino diragatono. Mwami wa mbere waragatono Neji de General salute. General. Bara cyari wawo ndika bise. The king is back. The king is back. Yeah, the king is back. Ya, reka mbashimire cyane rero mwe mwese twabanye muri Amamara Show Time y'uyu munsi. Nge nitwa Iva Eritier. Ushobora kunkurikira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye harimo Instagram na Facebook na Twitter hose ni Iva Eritier. Umushyitsi umutumirwa twari dufite uyu munsi ya Neji de Genero. Ikiganiro cyacu na tugisoreje na kagaruka naho ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha aho tuzaba twabazaniye undi mushyitsi nawe uzaba udasanzwe. Mwakoze cyane mukomeze mukurikire ibiganiro bya BTN TV Rwanda. Ciao ciao.